Bifesi maso y'inyana nyangamugaro ryahamye ndi hantu bita mu kiyanja ndi mu murenge wa Wagahanga wahagarara abandi muri shoga mu zenga nabavugira bikomeye cyane ikibazo za hero ni iki rero ikibazo za hero ni ikibazo cy'ubukene eh abantu barakenye n'amafaranga bafite abasore bariho ariko nta kashe kashe sinasikira mambo se ngiye cyangwa manzi kari inama isanzwe igamije iki ururimi 50 ruhuje ururimi rw'icyongereza ubu nuvuga abantu bose ubu bagiye kuvuga icyongereza oya harimo abazakiga harimo n'abakizi ntabwo nyine twese twakimenyera rimwe abagabo ko inyuma ko bari kuvuga ko mubahohotera ngo mubahohotera mute ya baratubeshyera iyo binywerera urwaga bagataha basinze murabakubita ngo nibyo nuko oya ntabwo tubakubita tubafata neza tubafata neza mu bukene bwacu nyine nose nk'ubu ngubu iyo umugabo atashye n'amafaranga atahanyura amufungurira uramukingurira nese wakora iki ko ari umutwe w'urugo nyine ntabwo wamutererana uramukingurira nta kibazo nk'ikintu wumva twabwira abantu bazaba bari muri cyogamo bakwigaho cyane kuruta ikindi ku buryo byafasha abanyakiyanja ni igiki ikintu bakwigaho abashomeri babaye benshi reka wenda tubonye nk'akazi wenda nabyo byadufasha hanyuma vuga ngo ifi ry'indi fi twikomereza enye ifi ry'indi fi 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 ngapfure yo dukomezanye rero nanjye ikizami uyu mukobwa we ni umusani arashaka kubanza akaduha ku mirongo kwanza igisani reka twinjire imihanda izatwibuka kugeza na n'ubu wabikoze ngatubwire kamayine muka amazina yawe witwa amazina yanjye nitwa Rasta Rwamigabo Gatete Kariste ako Rasta isende ari ibintu baravuze ngo guhinga itabi ibintu minsi ngo basigaye bahinga itabi ibyo bintu bivuga iki wapi nta hantu bari bahinga itabi usibye ko twigeze kumva yuko inama y'abaminisitiri yafashe umwanzuro ko ngo bagiye kujya barihinga ahantu hari ibishanga mu Rwanda kuko ngo harimo imiti ariko iyo decision ntabwo na n'ubu ngubu yari yabasha kugera gute kugerwaho ariko ubu ntibaririnda ubu ntibarihinga kuririnda tuzashobora kuririnda koko bishobora bigashoboka kuko abarinzi barahari ntabwo abarinzi babuze ubwo urumva ni gute bazabasha kwambutsa ihene n'ubwatsi ihene n'ubwatsi uzabanza wambutse ihene nugaruka utwara ubwatsi cyogamo ni iki rero cyogamo ni inama y'ibihugu bibumbiye hamwe bivuga ururimi rw'icyongereza icyo twita mu cyongereza nyine commonwealth just commonwealth mu kinyarwanda bisobanura ibihugu byibumbiye hamwe bivuga ururimi rw'icyongereza ubwo ni ukuvuga ngo iyi nama kuva ibereye mu rwanda buri munyarwanda wese arahava asigaranye ururimi rw'icyongereza ni ukuvuga ngo ugomba kukimenya azakimenya uwakimenye yarakimenye n'utazakimenya n'azakimenya hanyuma ikintu cyihutirwa mwumva twazaganiraho muri cogamo ni igiki ngewe ikintu cyihutirwa numva twaganiraho muri cogamo ni ubushotoranyi mbere na mbere buri mu gihugu cya kongo icyo twaganiraho mbere ya byose ikindi cya kabiri ni ugushakira twebwe urubyiruko akazi kuko hari benshi turi guhondagurwa bazi ngo turi mu mazu turaryamye kandi bamwe mwigize abapfuzi ngo murirwa mu ngo z'abagabo urabona nk'uku ngewe nibereye gutya nk'uku nibereye gutya ngewe ndi umusitari nshobora kuba nibera hariya ejo mu gitondo nakubitana na polisi ugasanga irantwaye ngo ni ngewe mujura kandi icya kibazo cy'ubucomeri nagerageje kwitwara neza ariko kubera iki
ikibazo kidafatirwa umwanzuro ntago ari ngifite ikibazo cyenyine hano hago kubyibuko rwinshi cyane rwahondaguwe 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 hasi cyane hakorwa iki kugira ngo urubyiruko rubone akazi ni ukuvuga ngo icyo kibazo ahantu kigomba guturuka perezida wa repubulika ni ugomba gufata umwanzuro ukavuga ati aba basore banjye urubyiruko nizo mbaraga zanjye nicyo gihugu cyanjye bagomba kurya kugira ngo niwo musada uri mu bikugu ngo kubwo bushotoranye bazagiyeho bafite imbaraga yes niyo se watwara urabona wa mamashini gari njye nkagera muri Kongo ntari nagaga kandi ntaraye mu mihanda n'imbeho n'iki isaga irindi ku maso ku minwa ahantu hose kunda haje y'iminka urabona wa nkwega sharijeri ya mashini gari nkagera muri Kongo kwega na bogisi n'igi ndagwira ku kapu kuntu rubarungana ni umwanzi none handi inyuma ucanye w'umugero ikibazo gihari ni uko mwahoze mwihagararaho mufite inzara dufite inzara nyinshi ni ukuvuga ngo akazi kabo mbese ahantu ugenda ubona hari icyaro n'icyaro niho hari inzara nitwa Bimenyimana Eric njyewe ikibazo mbona kiri muri uyu mudugudu wa Kiyanja genda gake ikibazo mbona kiri muri iki Kiyanja icya mbere cyo abagabo turarengana abagore ngo barabahondagura njyewe nabuze ahantu nasanga ikigo muri leta y'u Rwanda kirenganura umugabo zaguruka zirenganura abana b'abakobwa yego zaguruka zirenganura abana b'abakobwa hari n'ibindi bigo one stop center irenganura umwana w'umukobwa hari n'ibindi bigo byinshi bigenda birenganura igitsina gore ariko bagabo umugabo naho uhohoterwa turarigera uyu mugore akurega ikirego kitagaragara kandi ukagihanirwa wowe mugabo wakigaragaza nicyumvikane icyo tugisimbuka icyo ni icya mbere icya kabiri ku bintu by'ibicuruzwa duhera amakara nimba ubungubu akadobo kari kugura amafaranga 300 umufuka w'amakara bakatubwira ati ugura 15,000 cyangwa 12,000 ejo umufuka ukagura 8,500 ku mucuruzi azakomeza agacuruze kuri ya yandi icyo ni ikibazo tujye ku bintu agomba kujyaho komisiyo ishinzwe kureba abacuruzi mu kuzamura ibiciro bya hato na hato bagendeye ku nyungu zabo tujye ku bindi byerekeranye n'ibi byitwa imiceri ngo kawunga ngo amavuta santere urajyayo ukumva wenda igiciro cy'isabune ni amafaranga 850 uretse twumve umumama nanjye mfite ikibazo mukashyaka Jeannette dufite ikibazo cy'abantu ducuruza agataro dushakisha mutwirukaho mukanadufata kandi tuba turi kwishakishiriza ubuzima nta n'icyo kurya tuba twifitiye niyo saba twirukaho si abayobozi si abantu nkawe ni bene wanyu batwirukaho kandi tuba turi gushakisha nta n'ikintu baba mwaduhaye kandi tukihangira imirimo mukatwirukaho mukanye rese hari ikindi kibazo gihari dufite ikibazo icyo kibazo mugomba kugikurikirana ese ibiriya bintu babambura babishyira he mwese nyine mubishyira he naza kubaza ababishinzwe batubwira biriya bintu byanyu bijya he ukuri muraduhohotera kandi umuntu aba ari gushaka uko abana babaho ni ukuri ku Imana pe hari ikindi bavuze cy'uko ngo abagore muhohotera abagabo bikimaze kuvuga inshuro eshatu nta kuntu umugabo yaza ashobora kuza ntiyanga si wakwanga kumukingurira nawe ashobora kuza nabi mu rugo yitwaye nabi mu rugo bikaba yuko mwarwana ibyo bibaho ku mugore n'umugabo kandi wamukubita akaba ari uhanwa ntabwo wamukubita ahubwo niwe uzana imirwano mu rugo iyo azanye imigeri murarwana ukirukanga ugahura uyihagararaho wajya ubivuga ko umucuka urakoze cyane munyamakuru yewe wanyita mu kabyiniro kanjye wanyita Ruvuyanga yewe nkaba ndi hano mu mudugudu wa Kiyanja so yewe birandinze kuba ufashe umwanya wo kugira ngo uhaguruke uze ufate amakuru hano muri uwo mudugudu abayobozi ni benshi cyane bari kutureba ariko ibibazo bakubwira ni impamo mukubitwa n'abagore ngo nguki ahubwo se wagiyeho mu kazi ugasanga na televiziyo bayijyanye na matera
Kuki mushaka abagore babarusha imbaraga? Nta makuru ufite. Wavuga iki? Wavuga iki? Hey, wavuga iki? Ese nitwa Professor Mbata Babyface Maso y'inyana turi ahantu bita mu kiyanja. Twe twaje kuganira n'abaturage ibintu byinshi bigiye bitandukanye harimo kuri harimo inama ya Cogam ndetse no mu bibazo bimwe na bimwe bajya batubwira hari abagore bakubita abagabo babo, hari n'abagabo bafite ibindi bibazo runaka byose murakwira muri video. Ariko urajya kuri page yacu ya Facebook kane like, urajya kuri Instagram yacu na Mbata official following, urajya no ku Izuba TV udukurikire kugira ngo nibigaragare cyane imbere y'abakiriya. Ndabakunda cyane kandi abanezerwa. We love you so much people.